urukiko dufite ubwino bwinshi cyane amakuru menshi cyane dufite kuri uyu munsi azagaruka ku bijyanye n'umutoza w'ikipe y'igihugu ku bijyanye na shampiyona n'ibindi cyane bigiye bitandukanye ku munsi w'ejo Rayon Sports ifitiye ikiganiro itangazamakuru turaza kubabwira abafana ba Rayon Sports bose kubaza ese n'iki bazerekana Taifa ese ko none twabonye bashyushye bimeze bite kumeze bite byose mu kanya gatoya turaza kugenda tubigaruka ariko reka mbanze mbacishe muri CAF Champions League Mazembe yaje mu by'ukuri gutakaza amanota y'ingenzi hariya mu gihugu cya Sudan bananirwa gutsinda El Hilal nkuko naze mbona ibinyamakuru byo muri Congo bigaruka ati umutoza Kazembe Pamphile Mihayo ati mu by'ukuri ati amaze kugaragara ku ikipe murusha urwego ikipe irusha izina iramurusha nuko numva ngo ni mwene wabona Moise Katumbi buriye afite ngira ngo sinzo bahuriye kuri nyina wa Katumbi bafite icyo bafana na buri cyahafi aramukunda cyane urumva ariko mu bushobozi bwo ariko tinya umutoza habe niba ari amwirukanye bari bamwirukanye baza kumugarura hanyuma ariko nigeje kwereka ajya kwiga tinya ko none se ko bamushyize ku ruhande warumva hari ikipe mushaka reka nibyo bintu bya Eric Nice Kigali yamusezereye amaze umwaka arongera agarutse ariko niba ukomeye ko nta kipe gushaka kumushyira nta kipe ikurambagiza ikomeye ni ukuvuga ngo ikipe ugomba gutoza ni imwe gusa Pamphile Mihayo mu gihe wamushyize ku ruhande koki DSM bitavuze ariko reka tumutware nawe yabaye umunyamuryango kuko abafana ntabwo bumva kuva uyu mugabo yafata yasubiye inyuma Mazembe iragura pe abakinnyi bakomeye 11 Taifa zatsinda ikagera muri kimwe cya kabiri ariko si ikipe wavuga ngo izatwara Champions League oya demi finale niko ibi nahigarukira finale ntiyakanagera n'ubwo ngo yatsinze kuva Karitero yatwara igikombe 2015 imyaka itanu irashize DSMP ntiyakanagera finale byibuye ngo itsindirwe finale DSMP cyangwa nako tipu bamwe bakavuga bati nabaza ndeba ibitangazamakuru abakongomani benshi bagaruka bakavuga bati umukire Katumbi yamaze kubona hari amafaranga yamaze kubona ko amafaranga ari mu kugurisha abakinnyi burayi nibyo bintu wigiriye mu bana imbaraga ze zose zigashyira mu bana batoye abana se buri ku buryo se ikipe imyaka ibiri imyaka itatu muri akademi ya Mazembe yavuyemo bamureka nubwo harimo abana batoya bandera ejo bundi yavuye abana bato bacuka ushindi niho bavuye ntabwo yigeze atezuka kuri gahunda ariko ntigeze ko nta buryo ibyo kose ntiyarikora maze mbi n'ikipe yubahitse muri Afurika ni ukuvuga ngo niyo ntego ya mbere Champions League erega hari amakipe iyo aba yararenze ibyo gutekereza n'urugero ngo igikombe cya shampiyona cyo mu rugo Mazembe ibyo ntikibitekereza iratekereza gutwara Champions League ni ukuvuga ngo icyubahiro cyayo nibyo niyo vision ni nayo mpamvu n'umutoza wayo ntibashobora kumurebera kuri shampiyona ntibashobora kumurebera kandi shampiyona yitwara buri mwaka ngo wageze mu matsinda ibyo si inkuru icyo batekereza uyu munsi ni uguyitwara watwaye Champions League cyangwa yakunaniye ni nka Mamelodi ni nayo mpamvu nibyo twamara ku rwego ruvuga ngo mu matsinda babanje kurwana n'icyo kintu barabirenga barayitwara Champions League Mamelodi ntabwo urwego rwa ari amatsinda ni nayo mpamvu nibyo twavugaga ejo APR FC ni urugero abantu bose nyuma y'uko Gor Mahia ikuyemo APR batekerezaga ko APR ishobora kwihita yirukana umutoza ariko se mu by'ukuri intego za APR FC zari kugera mu matsinda ya Champions League ese mu by'ukuri mu masezerano y'abatoza APR igishyiramo ngo nutagera mu matsinda uzirukanwa iby'amasezerano ni ikintu kimwe ariko intego ya APR yari kugera mu matsinda APR ariko hari intego hari no gutandukanya ibintu bibiri tandukanya intego n'amasezerano y'umutoza iyo ufite iyo ntego ubishyira mu masezerano intego yayo yari kugera mu matsinda perezida w'ikipe yarabisobanuye ndabyemera intego subirwamo kenshi mbere ya Champions League kuba ivuyemo n'amasezerano y'umutoza ni ibintu bibiri ariko intego ya APR ntabwo ari iyo kuvuga ngo ariko ni urugero Mazembe itageze mu matsinda yakwirukana umutoza ntabwo yahagera ntabwo yakwirirwa agera mu rugo noneho Mazembe inakuramo ikipe imwe guserekeza urwego rwa Mazembe icyo nshaka kuvuga ntabwo raundi ya mbere ikina icyo nshaka kuvuga ikina handi yavuga ngo nutsinde wajya mu matsinda
Urabona za aperis kipe zindizi kuruma kipe round ebyiri. Eh. Maze mbere nimwe. Nimwe. Ugahita ujya mu matsinda. Na za mamelodi. Ariki urwo rwazo. Ubwo bona none reka nibyo. No kuvuga ngo wageze mu matsinda bwo kuri yo sisi. Uri nabwo reka nibyo. Ugomba kuri mu akaba bahari. Ugomba kurenga mu matsinda. Na CV tubwayo. Buri mwaka biri mu matsinda. Ibyo nakubwiraga no kuvuga ngo aperi je kubwanje. Kubwanje igihe cyari kigeze ngo abantu bicare barebe bavuge batese iyi politike turimo yarakunze cyangwa yaranze politike iyo umuntu n'uburenganzira bwo kuyikora ariko niba APR nk'ikipe nkuru mu Rwanda ariyo kipe yakabaye dufite icyizere cyo kuduhagararira hanyuma imyaka yose bikaba byaranze guhera 2013 kuko se just na mutoza nzi aperi yirukanye ko atageze mu matsinda none se urabaho aperi none se urabaho kukibazo aperi tagira mu matsinda kubera ikintu y'abanyarwanda cyane cyane none se ikirisha abanyamahanga kutageze eh igikirisha abanyamaryoneri simple kutageze mu matsinda ntabwo yatsinze za mareke kagera muri kimwe cy'akabiri yakinishaga abanyarwanda ntabwo ibyo bya kera yakinishaga abanyarwanda ntabwo yageze mu matsinda kuko maze mareke ikugwamo na Africa Sport kankubwire ndabije nyuma yabwo ikomeza kuzana abanyarwanda turekaza mareke 2004 nyuma ko ijya gusezerera abanyamahanga 2012 none se muri iyo myaka 6 yose ari ya pere taguza abanyamahanga yarabaguze ariko mu masira ntihageze ariko byibuze wabonaga kwigerageza oya nakunyagezeho iraviramo ku munota wa mbere ikipe nibuzwa ngo ntabwo urajya mu matsinda ngo wagerageje nta kugerageza kubaho ndabyumva ariko ntabwo yageze mu matsinda kandi yaguraga abakinnyi bakomeye b'abanyamahanga bo mu karere na Afrika y'Iburengerazuba n'ubu ngubu kazi ntabwo uyu munsi rero uyu mwaperi n'uyu munsi genda bahaye urugero rworoshye kese yaraje hano iradusuzugura twese yazanye abakinnyi babaga none se iyo tuvuze urugero rworoshye ni kese oya kazi reka nkubwire ikinisha abagande gusa ariko iyo tuvuze ibyo dusubiza ngo abagande ngo rebe ngo barategura ku rwego rusha barabu of course kese yitina n'abarabu ariko se kese national kese si yo ubiri mu ntabwo ifite igeze kabiri oyo byaranze igeze yo kabiri urumva ariko igeze yishura igiri imyaka ibiri yashize ari nabyo navuga ngo ikipe ibifite uburenganzira kandi upfobya hari kintu ntashobora kwemera APR ntabwo reka nkubwire iyo ufite iyo ntego n'abatoza uzanye niyo pressure bashyiraho APR ntabwo ndabona umutoza yirukaniye kugera mu matsinda ya Champions League nubwo ko nyine ibibona ko nayo ubwayo ishobora kuba ko bidashoboka bidakunda none se hari umutoza uzi birukanye ko atageze mu matsinda intego za APR shampiyona nizo kwa shampiyona gusa shampiyona igikombe cy'amahoro nibyo biba mu matsinda hari umutoza uzi bashyiramo ntabwo ibyo bishoboka rega urabanza ukareba ese birashoboka ibyo amasezerano none se nibazanye umuntu bizi bazanye Petrovic na muntu Petrovic yatwaye Champions League y'Uburayi baramubwira bati mu masezerano urasinya ko ugomba kugera mu matsinda ya Champions League ariyo cyiza ntabwo bishoboka Petrovic yabasezeye ari mu ndege yasezeye ari mu ndege yarababwiye giye cyagiye cyambere sinazi mbere yasezeye ari mu ndege yarababwiye ati none se nyuma yo kurasizwa na Elimeleki yarababwiye ati Kagame arashaka ko ngera mu matsinda ya Champions League kubahe bakini defense ya Bayisenge na Rwatubyaye atake ya Mubumbyi na Mugenzi Bienvenue na Bertrand niyo njyana mu matsinda bati yabasezeye ari mu ndege hari ibintu biba bidashoboka hari ibintu ureba ukabona ni bishoboka ariko kuki yategereje ubutegetsi bw'amasezerano eh kuki yategereje ubutegetsi akagenda yagira ngo hatazamo no kumugira ngo agiye nk'abagesera kuki atatica ubuyobozi abwira ati ntabwo bishoboka yabonaga hari ibyo adashobora gukora naho ndabikira uyu munsi fata n'urugero fata ubwo urashaka kuyobya abanyarwanda wowe urashaka kuyobya abanyarwanda yuko self abantu babonye muri cyane ntawe yagira amatsinda abagande bamaze kugurwa ari batatu bari muri cyane hari umukinnyi w'u Rwanda wari umve agurwa mubari muri cyane naze ndabundi bamaze kugenda batatu tubaze twumva kugenda hari igihe kugenda biterwa n'abagenzi babatwara abo badani abagande se ko bakinira ubusobanuro badani biruka mu kinyi w'umugande akina kugira ngo azabone amafaranga agiye hanze badani biruka mu kinyi natwe abakinyi bacu oke kazungu nta rekritema uganda ntaki kazungu fata mu kinyi wa uganda kugira ngo abone amafaranga reka ukajya gukina hanze reka tureke ibya Petrovic fata Gomez wa Simba umukubire ahengwa 12 umukubire kabiri umubwiye ngo vaye toza peri oya ngo kuvuga kugezeho biragoye ntabwo ikipe itaragira mu matsinda ntabwo yitoshoboka Gomez yagorana
abatoza naranabivuze ngo abatoza afite igiciro hari ari kicuro cy'ambere cy'aba pitsu musumane bashaka Champions League bayitwaye cyane ikicuro cy'akabiri nabashaka kurenga amatsinda bane babo bamihayo ariko nawe nawarenga ayo matsinda kubera bakinye afite bagomezi bayibenge abo bayibenge bagomezi Yesu bivuze neza icyo ni kicuro cy'akabiri ikicuro cy'agatatu ni umutoza wageze mu matsinda ushobora kuha kugeza ikicuro cy'akane urugero umutoza akese KCA uranyibukije neza umutoza wa KCA ba Patrick Osemus na Steven wagiye muri uwo murongo icyo ni ikiciro cya gatatu ikiciro cya kane rero ni abatoza bataragira mu matsinda bashobora gutwara igikombe icyo ari cyo cyose gikinirwa mu gihugu cyaba icya shampiyona cyaba icy'igihugu icyo ari cyo cyose gikinirwa mu gihugu ariko nta garanti kubwira ngo baza kugeza mu matsinda ko ntarageraho ariko ikipe ni ukuvuga rero icyo ngicyo ari cyo nakubwiraga ngo ese ubundi wacu subira inyuma gato iburayi hari amakipe menshi akoresha iyo politiki yo kuvuga ngo turakinisha abenegihugu ariko uzabare byibuze amakipe umunani ntiduhora tuvuga ko Arteta atari kuvuga ku Arsenal cyane ntituvuga ko sibyo navuze uyu munsi nabaye nkukangutse ariko sibyo namaze kuvamo ndabwo uyu munsi Kiyovu byashyushye ngo yitegwe gutwara igikombe cya champion iragiyabwa nande ntigiheruka kuva 93 abana bavutse nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi ntibazi Kiyovu itwara igikombe ariko ngo yazanye kare Kiyovu Olivier ngo niwuzanye igikombe yaragitwese ibyo ndabyemeye bigashyuha ngo ari sigara ashaka igikombe cya champion igihabwa nande nayo reka nshimiye imana wagitwese arakize ariko polisi igashyuha ngo irashaka igikombe cya shampiyona ntiwarenganyiriza Eric ngo ntiyatwara igikombe cya shampiyona ntahari ingingo utaragitwara ntiwarenganyiriza Eric ngo ntiyatwara shampiyona amakipe nahaguruke ashaka abatoza bajyanye n'urwego ubwo bashaka kugeraho ibyo ndabyemeye Olivier muri mukura yimbwiye ngo bamubeshye bamuhe umuzungu yizewe wamumuhaye atari ku ntego za mukura Olivier umunsi najya gushyira umutoza wa mukura nuko azaba ari umutoza utwaye igikombe cya shampiyona kandi ariko si ngombwa ko ari umuzungu yaba umuganda yaba umutanzaniya yaba umurundi ufite ayo mateka yo gutwara ibyo bikombe yes mu gihugu avuyemo avuga ati jyewe natwaye igikombe cya shampiyona ibuganda natwaye cya tanzaniya natwaye i Burundi uwo niwe mutoza muri kwiye gutoza mukuru mukuru n'ikipe itsinda APR igatsinda rayo yego kazi urashyira ngo niba utsinda rayo na APR kushyira utwara igikombe cya shampiyona ndakubaza kazi niba ushaka gutsinda APR ugatsinda kigatsinda ku rundi ruhande mwayafazare nanesi kigali byose urugi ufite ubushobozi butwara shampiyona kazi ku rundi ruhande uyu munsi mukura ni imwe mu makipe agora APR kazi ndabaza ariko ibyo wagaruka ubu AS Kigali ishobora kwirukanira Eric ko atatanze umusaruro ariko ntishobora kumwirukanira ko atatwaye igikombe cya shampiyona kuko nabo ubwabo basa nabo bamaze kwiyakira barabizi ko batatwara igikombe cya shampiyona kuko na mbere ya Eric amakipe ashobora abagomba gutwara igikombe ni kimwe kare ntekereza ko boss wa WSK Fabrice yashoye ashaka kugera mu matsinda sibyo cyane ntabwo bigaruka rero matsinda igikombe cy'amahoro aragifite ubanze turebe yari gutekereza ku bakinnyi wa mugani uratwara ninde ukugira uvuze neza niba ashoye amafaranga yagombaga no kuvuga ati nazana base no kubyamira kose nibina nirana ndaza n'undi wageze mu matsinda aho ngaho ugiye ahantu heza ariko wimbwira ngo washoye ugira umutoza wagezeyo ariko ibyo gushora nibyo washoye niba bamubwira ngo shampiyona yacu dufite ikibazo Kiyovu Sports urabona ko yahagurutse pe ngo yashoye amafaranga ariko niba uza guha igikombe kuko nawe bikira niyo mpamvu ubona abatoza bahembwa amafaranga menshi ku isi kuko Liverpool iricara rivuga ngo nibyo twakora byose tudafite Klopp watwara igikombe ture kuko Rodgers yaraje atubanga ikipe aragerageza kiramunanira haza Gerard wuriye kiramunanira haza n'abandi n'abandi ariko aho bigeze ibyo twakora byose umukire Abramovich yaraje asanga Ranieri aravuga ati Ranieri sindi bukwirukane nkuhaye isezo igaragaza 2024 ariko utayitwaye umukire washoye ntabisobanura uri bumbwire yaramubwiye ati amafaranga ngaya shaka umukinnyi umwiza washoye amafaranga ye mu ikipe n'igikombe ariko nawe bigiramo umuntu icyo ni cyo twemeranye rero abigiramo umuntu ntabwo uri bumbwire ngo Olivier arashora amafaranga ye muri mukura nayo bwite ku mufuka narangiza n'umutoza utaratwara igikombe urabahatisha wowe urimo uratuyobya uratomboza urayobya abantu gute wowe uko ubyumva ni uko nguko ariko gisi nemeranya nawe niba na mungu iza nyuma y'umwaka umwe ikajya mu matsinda amakipe yacu amara imyaka n'imyaka byarayananiye iyemerewe gufungura irafunguye abakinnyi baraza abanyamahanga ikinisha abanyamahanga bangahe
ikinisha abanyamahanga bangahe ikibazo abanyamahanga namwe mukinisha icyo numva ubu APR dushaka kujya mu matsinda mukura ntiyabemera APR ajyana mu matsinda abanyamahanga abanyamungu mukura ntabwo yabemera Steven say buretse ifite umunyagana cyo muri Singida n'umukinyusa kazu Singida United cyeriwe n'yageje na mu kuri final y'igikombe cy'igihugu baramwirukana kubera iki n'ese ko babonye kamarushanwa ikipe giye kugira bagusa bakinye baruta byibura abari bahari bagerageza kurusha abari bahari umutoza aribura buryo ari umutoza uzabona sha agaragaza ko ari Musanze ari hatari ariko wa mama mukura ariko muri Musanze ni hatari ariko inyago za mukura urugero ntabwo mukura inganya Liverpool ramunaniye ajya muri Leicester ni urwego rwiwe ibeshye umunsi umugara muri Liverpool azunga bishobora ariko Leicester ni urwego rwe tuzayobya abantu namutibiza munanira ni tutabwira bashuga kazo ni tutabwira abantu ukuri tuzabayobya wena kuri ku reka nkubwire reka nkubaze turebe amakipe ukuri bakuvuga ngo amakipe yose ndaga cyaga cyaratse wowe umbwira ko isi ijya mu matsinda ya confederation turebe amakipe yabaje Champions League Champions yagiye yagiye confederation ni yo yabanje ijya no mu Champions League turebe uyu munsi yagezeyo ubusa tuzavuga ngo Rayon Sport ngo iroroshye ngo kandi yaragezeyo kazungu yageze mu matsinda amakipe ari mu matsinda kandi buryo niba hari n'ikindi kintu utazi mu makipe hano dufite buriya rero byayoroye kujya mu matsinda kuko yagezeyo ndakubaza ikintu kimwe iyo utaragera ni ukurira umusozi fata amakipe yaba ya Champions League y'i Burayi arimo ubu akirimo ufate aya Champions League y'Afurika arimo yose urebe ko hari ikipe nimwe ikinisha abene gihugu gusa umupira uyu munsi ugomba gufunguka Misiri ntabwo tuyirusha abakinnyi beza ntabwo tuyirusha ama academy ntabwo tuge nagiye kwa Samare icyo cyarwemera he no kwavuze ngo kwavuze ngo ntabwo turusha abafite amashuru aperwa aho bigarukira ni champion ni igikombe cy'amahoro eh nirwo rwego kuko buti uko buti nadiri natasha afite kuko biroroshye ntabwo gahunda ya aper champions league ntabwo ariyo nuko ko batangirukanye none kuki afande afande mbaraka president wa aper mu gihe abantu bari batekereje wari rukana umutoza yagiye kubakomeza hari arababwira ati mwihangane tuzategura ibyo iri imbere urumva ntabwo Dani wananiwe gukina mu cyiciro cya kabiri muri Misiri yajyana mu matsinda ya Champions League ntabwo tuyisenge urumva promero yajyana mu matsinda arabizi nawe umuyobozi w'ikipe byo kwihagararaho tukamubwira yabivuze atari byo avuga ko APR yiteguye kujya mu matsinda abayobozi bose mu makipe ya Afurika barifuza batuzajya mu matsinda abazayakina bose abazakina Champions League aba ariyo ntego udafite ujya muri reality turarusha abanyekongo bakinnyi ko mazimbi gura abanyamahanga umurundo ibyo nkubwire aho bigeze ubu umupira ugomba gufunguka naho ibintu byo kwifunga no kwizirika tuzaguma hanyine naho zende bejo ndi muri Algeria ibintu byitwa uruhando rwa Afrika tubyibagirwa mu mateka hari hashize imyaka 20 ntabwo tuzajya mu mateka ari sigari kwifata abanyamahanga reka mbaze kare ba Ortomar ni bavuga wawe ubwawe hano nta sigari sifite amafaranga ubwawe ari sigari kuri umunyamahanga wanga ari sigari ifite ubushobozi bwo kugura umunyamahanga simbigura cyangwa mazembe hasi sigari igura bara wari 2010 kandi nawe uko biri yatsinze ibitego bitatu hari umukinnyi wa Peru wabitsinze urwego rw'abakinnyi bagomba kugera mu matsinda rurahari twarabibonye n'ikintu cya mbere ikipe yakinnye na Kigali ifite abanyanigeria ntago muri Tunisia habuze impano ariko umupira bafite amashuri ngo kuva ku myaka 8 rwango rwa mbere ngo bafite amashuri 8
muburyo nako kuzana abatoza abanyamahanga ikaba ibisabwa byose no gutwara champion n'igikombe cyo n'icyo none se muri control baba ibyo bikayihenda bikane none se igahendwa no gutwara champion n'igikombe cy'amahoro apere se champion none se si twa champion nyinshi none se abatoza yirukanye none se apere kuba champion wose igitangaza uretse apere ni na PSG ariko arimo nayireba ni na champion igiye hanze ugenda gute ngenda kubaza konza abatoza apere yirukanye ko babuze champion Bamurisa bapanguriye umuntu 18 bazize championa bapitinani uyu ziratu muri seriziratuko ahubwo nawe ziratuko yazize championa abo bayirike bazize kubura championa mbwira umutoza apere yavuze iti rero twaguhaye intego yo kugera mu matsinda irakunaniye turakwirukanye uyu adiri yanze gusinya ibyo kugera mu matsinda ziratuko ntigeze abisinya Petrovic nabikubwiye rero ubwete abo bakini ntibagira mu matsinda kubwiye impamvu ndagiye urumva twumvika apel ifite ubushobozi bwo guterura urwandika rushyira ku ruhande umuzamanwa nk'uko za simba zirimo zibikora ariko birasaba guhindura politiki ntago abakinnyi bavuye muri cyane apel ni ifitemo abakinnyi benshi sinjako tujya impaka cyane oya uko niko kuri kandi abayobozi ba apel kuko abakinnyi ba apel bakinaga nabi muri cyane ntago bakinaga nabi ariko ibaze impamvu ntawe none se ko ntawe ugurwa oya kutagurwa ni ikindi ibyo nakubwiye ugeranya abakinnyi b'Uganda ni Burundi oya hano ereka kazi gihe cyo kumubwira abakinnyi b'i Burundi ni b'Uganda nta recruitment bahabwa abafaranga hari mu byose aho tegonda gusoka nisha ntago abakinnyi bacu bananze kujya hanze none se uravuga ko bahanze ashabu nyinshi abacu bari babishaka kugenda barabishaka ariko biterwa kuko apeli itangiye politiki y'abanyarwanda 2013 ni wowe mukinnyi yajyanye hanze akagenda gakina si jihadi wagiye nawe ntagiye kuza kugaruka imyaka itatu irashize icyo asigaje ni ukwidekarara akitwa impunzi kuko kontre irarangiye kandi ntakina kuki yakwitwa impunzi se adakomeza gukina agashaka handi akina he agashaka handi akina agashaka indi kipe akina ibyo nabo ni kipe sava jihadi binamunaniye agaruka agakina agasubira i Burayi katawuti byaranze aza muri reyo arakina avajya muri shipre kandi agurwa amafaranga menshi yagaruka na hano nyine azagaruka hano cyangwa ahitemo yidekarara ashaka indi kipe urwego ariko ibibazo mu kinyi y'Uburayi yagiye kwidekarara Karenzi nawe ntukatuyobye wowe ntabwo mba yobye oya umva mu kinyi cyangwa ntitutagira reka wibutse reka wibutse izo nama zawe u Rwanda ruzaguma hano umva ariko tajye hape apeli itarajya gukina ejo bundi apeli itarajya gukina nabicaje ha mwese wowe na kazungu mwari ku ntera imwe njye na Axel turabibasobanurira ndababwira inti apeli mwe muvuga ngo na Brusdad iravamo ngiriya ngo ni ugukubitwa njye ndababwira inti nyamara mwebwe mwireba Champions League ini mubanze n'iyo confederation ibaye nayo twayemereye nayo muyemere bari banyiciye uretse nkumvisha munyumvisha uburyo apele ari igitangaza unyumvisha uburyo Zamalek yamaze kuvamo nako muza Goromaya buretse gira ndagusubira Karenzi wanzira mu taifa muzira nzira buretse rangiza ndagusubira ngusubira ari muzira na taifa rangiza urangije taifa mu rongo mwiza urangije uravuga uti Brusdad ni ikipe nyabakere kubundi iyizwi hehe ifite ayahe mateka ati yo ngiyo apeli yayinywa ati niyo turi kubara gusa ndakubwira inyamara Karenzi tubaze turebe apeli n'umutoza uyu niwo mwaka mwaka wa mbere niwo mwaka wa mbere ari no muri Afrika nibwo ashe muri Afrika no muri Afrika nibwo ashe gifata ku gitindaho umwaka w'umutoza kuza ngo umuhe nta bitangaza n'ukuvuga ngo apeli nabita ntaba naba bari abakinyi ba Simba ifite ba Kwarya naba bantu zifite urumva uretse ndangiza ariko kabisa mbabarira mpakanye ufashe umwanya munini reka nitonde mukanya kataifa yatuje nabuga natuje ndabareka kugira ngo usobanure ndangije ndakubwira inti Karenzi iyi Champions League nirishoboka reka ahubwo tunagira imana tujye muri confederation tujye muri confederation kuko birakomeye muri amakanya n'abantu barabyanga Karenzi aravuga kanini ni ngo apeli so confederation ngo president w'ikipe ngo yarabyivuje ati twebwe ni champion yanabivuze si rimwe ijwi kabiri aha none ndangije ndababwira ndangije ndababwira ni ijwi yari hari kuretse reka ndangije ndababwira ni president w'ikipe ashobora kuvuga ngo tuzanayitwara kuko we kuri we ndakubwira kazungu nca mu ijambo ndavuga ini mwo urugero ashobora kuvuga ati twebwe tuzatwara na Champions League oya no mu bugizi hajimana aravuze ati
makose uretse ikintu cyabaho gutungurana ati mufana wa Simba ndakubwiye nuriye kwibeshye no kubeshya okay ngo Simba twa Champions ariko ahunganisha urahumva sawa ahunganisha nakuri makuru ndavuga nti umwanya nanjye turamusubiza cyangwa ndakubwira nti nahagima naracyanguriya president wayo ashobora kubyuka mu gitondo akavuga ati ngewe uko mbona niki gikombe zakijyana uburenganzira bwe nubwo kuvuga ashobora kuvuga icyo ashaka cyangwa ndashaka niki yatanga morale gusa ariko kazu urimo urashaka kugwisha mutego kandi sinahugwamo bivuga ngo yatangaga morale nabashaka uwa kumawe ukayiha agahitaza mibiza hagahitaza mibiza wenda cyangwa n'ibikomeye zindi mpamvu oya nge ndavuga intego yiha kubera kazu umurongo urimo kazu waritse tarafa arifa gasoza yasabye ijambo ariko nawe kuri saba nawe umenye kuri tanga ariko wavuze hagira kuri tanga nuri tanga ngaho reka tukureka wagira ngo ni mu rusengero ni kwa padiri wagiye taifa ukuri saba nawe wowe wavuze uridoga ahubwo ariko asiga mu munota umwe ubwo komeza ijambo taifa umva mwebwe ntimukihindukize kandi ibintu byo kwihindukiza sinjya mbikunda wewe watubwiye uburyo APR itsinda utubwiye uburyo APR ikomeye none ahanga uje kuvuga ngo ni ikipe ngitagize ibyo wabivuze ndagusubiza umva rero ngusubize jewe ndo umunyarwanda karenze nubwo nari mbizi ko ngurugero ko AS Kigali idashobora gukuramo Sfaxie hano mu rugo naravuze ni nyamara AS Kigali rakora akantu kubere ubwo naravuze ni APR yashoboka APR yari ifite intego ubona irwana no kuzana abantu bisenge ariko iyi ngingo tuyivuyeho buri muntu wese yakuremikiwe buri muntu akuye mikiye nge bambingi taifa afite igitekerezo cyiza bambingikiranyije ari mari butsa abantu ibyo twakora reka mbabwize ukuri hanyuma ataragera hano kugeza ubu ngubu kuri iyo ngiyo turi kuvuga taifa jamba ryawe reka nkubwire axe burya kubwira abantu no kubizeza ibitangaza burya ntago ari byiza ngingi mbabwize ukuri hano mu rukiko n'ubu nabihagararaho niba karenze uvuga ngo ndi umunyarwanda ngo narabivugaga gusa kugira ngo ndema gatima ubwo si wowe urema gatima reka nkorohereze tayo utarera ibihari giye mu bintu mvuga urema gatima reka nkorohereze umva iki n'umuntu utanze ubwizu umva yibwire n'umuntu nyumvanze uwo ngiye yaga musite navugira hanze y'imikoro ibyo mvugira hani nabyo navugira hanze icyo ntavuze buriya n'ikindi mari ko cyo mvuze kiba kindimo niba hari ikintu cyano narwaye mu magufwa kikangera nkumva ko nshegeshwe hano umuyobozi wa APR ubizi ni APR gukurwamo na Goromaye n'uyu munsi simbyemera urera kuvuga ngo simbyemera n'uyu munsi kuvuga ngo Goromaye ni ikipe yakuramo APR hari n'umunyamakuru nawe byatunguye wa Tanzania arimo kureba amashara avuga ngo APR ni ikipe ikurwamo na Goromaye ko nina muhayirinka arimo kureba amashara nawe ubwo yaratungu kirimo se nabwo Pierre aritimigo na Goromaye none abantu bose barizwe Goromaye nta bakinyi bakomeye ifite ni ikipe yashize itagira abakinyi bakomeye ni ikipe yazanye imyenda yashaje ni ikipe itagura ageze nshya ni iyo kipe iza kuza Kigali bigoranye ikajya muri Algeria bigoranye ko bakinyi karite ntabo ifite na abanyakinye nabo nta munyakinye ukomeye uyu munsi yatunga kahatari muri Simba bose bararobanu yabeza bose bagoromaya barigendera hasigara bamake babuze reba nawo nyango Josh unyango w'umusaza nawe barajonje baratwa igira muri Simba icyo cyarambabaje ko ndavuga ntekereza niba twahaye intego yo mu matsinda tukaba tutashobora gukuramo ikipe yo muri East Africa ikipe ikenye ikipe idafite abakinnyi karite ikipe byaranguye kubyumva udafite umutoza ubyongereho urumva kuko ukuyemo na president birumvikana ni ikipe mu barabu ikomeye birashoboka kwenda gukuramo nabwo bigoranye nabwo se ubonye gukuyemo gusa byoroshye no niba witeguye umaze amezi abiri kora imyitozo ubishyorongi ukinye match za gicuti 10 buri APR yari iteguye kurusha AS Kigali ibyo mwana mubize imyitegura ya APR na ihure ni AS Kigali APR yamaze amezi abiri ishyorongi umutoza ibisabwa byose aravuga ati wowe ni kipe umugabo w'ingabo arabasura fandika zo nari babwiye afata ikiganiro umwanya munini aravuga ati nta kintu kica mu mutwe kica umupira mbere ya byose ni mu mutwe
anaba urugero Rwanda 17 akina imikino yo fitimu budaje ahibereye mu gice cy'ambere ikipe yatsinzwe bitatu icya kabiri ubanza yaragishije nyuma yo kubaganiriza ati mwe gutinya uruhu rw'abazungu ni mu kintu umupira wanyu muzi mwire kure habaye majya bigice cya kabiri nuko ngo nizo za brother zidad tuvuga tubanza kumva ngo buriya Simba ufashe ibigwi bya RHL wagiranye na Simba se gute iyo bageti yabanza ari miliyoni 20 buri mwaka z'amadolari ifite amafaranga abatera nkumbwira akomeye ntiwagiranye na Simba buriya match yararangiye indege yari bategereje bakodesheje ntabwo wabigereranya ariko babanza gukuramo abakinnyi ba Simba ngo mubanze muhanagure mwireba yari hari nk'ikipe ikigugweraniranye mugireba nk'ikipe sa numve ko hano nta muntu kuri 11 ina mavura yera gahumvuga ngo APR na president zavamo ariko se mwataka kazu kuko APR yari ko ari gukura mu president yene ariko tujye tuvugisha n'ukuri nge nayo babwiriya ninde mwataka dufite Simba ifite Mixon aracho ku ruhande aracho imyanya yose aratsinda ifite bacyo n'abacyo n'abagiye ngo ifite abataka twa turajyana ntuzu uyu muhungu wavuye muri Egypt wananiwe ntuzu uyu No nejo buri bwa mukinishaga Dani. Aragenda akwa ndiyani avuta ku. No uri shake washa. No uri kumwe karenzi. Yuko ape rwa kwa kwa nini ngo zayo. Cyo yabivuze cyera. Yabivuze cyera. Ngamva icyo mbasobanurira. Taifa yabivuze cyera. Pira muremure. Reka nje mbabwira mwabantu. Taifa yabivuze. Na hano se ubape ritabira gusa Champions League. Impamvu umva. Babaze ibikoresho itabahembye byumva nguhaye ibintu byose ukoresha buri mwaka igitabangira ryari nakoresha byari ikomeye kazungu hera kugafutira boretse none reka nkwereke reka duhere ahantu uravuga ngo Minadef yabahe Minadef igitahembye batoza ni ryari duhere no kugiye cyabafutira abo abakinyi batamuzanye nindi kamarade ntiyagiye burunda kamanura ngo bapapi fata kamanura abandi bose nibashya ni kigali abakinyi bakomeye naravuze ko abanyamahanga impamvu atari abanyamahanga navuze ngo none se bahangisha abantu abari abandi bose abahinda kugira amatsinda abayobozi barabibona kazungiye kukubwira impamvu ebyiri impamvu sinabyita kwitabira none niba utagira amatsinda no kwitabira no kwitabira nyine Clever watwaye igikorwa urumva ni muka bavuri yitabira Erega abo bubi musuri tabira. Bamize. Nabo turabantu bajya mu mazamize. Dushakuri kani. Kazungu turitabira. Kazungu ntabwo turi bwumvikane. Kazungu nakarenze. Ntabwo turi bwumvikane. Ijambo rimafite. Ntabwo turi bwumvikane reka mbabwize. Ariko se tayifara. Buri muntu arufa byarazi. Arari gumana turi. Buri muntu arufa se kare. Bari uri hawe nyina. Oya. Twigende. Bureka ndiye ikibazo cyanyu nshaka kumva. Umwe aravuga ngo nani nasoza umwe. Nani nasoza tubimbe. Ariko ntabwo usoza. Ijambo kuberi. Uwo mwanya muri gutari kuba yarangije. Ijambo murari nyaka komoze. Tayifa. Tunaenda. Umukino nuzo umucamanza mukuru ampa ijambo. Sawa. Okay. Murakoze cyane. Reka nkubwire Karenzi. Kuri ngo guca muziko ni gusa. Ariko tumenye ko ashize akadomo nanone. Tumenye ko ashoshe. Arasoza. Mu minota 2. Champions League narayibabwiye hano. Champions League ni urundi rwego my friend. Ni nayo mpamvu ubona ubu amakipe mwari musanzwe muzi nka za Man U ziri muri za Europa zandi zose ziri muri Europa Champions League haba ari Burayi haba ari muri Afrika hajyamo ikipe yiteguye ni nayo mpamvu nababwiraga nkareba kutumia Darubini Kari narababwiraga ni APR warajomereye tugize imana Darubini Kari ni jomereye muri ni jomereye ko federation mwari munyiciya ndababwira inyamara ndabye buryo aperi imeze ndabye na Champions League ibyo bisaba birakomeye ariko kuri uyu mwaka wa mbere atisti aperi Ibyaje nabwakaniraga narabaga ni ukubona Simba urakomeza ukubona Simba cyangwa Alaheri niyo myumvire abakinnyi bagomba kuba bafite gukuramo Borussidad reka nongera nkubwire icyakabiri mwabantu umwe tujye tubanze tunerekane dutange na fakti muri shampiyona Simba wasangaga tunahere na mbere n'aba bataraza abandi Ninde watsinze ufite ibitego byinshi ni Medica Gere ni wasimba. Ninde watsinze ufite ibitego byinshi ni John Boko. Ninde urumva ya kipe ya mbere byihura n'abataka bayo ugasanga abataka nka babiri baranganya ibitego. Taifa muri APR reka turebe no muri champion. Niyo urebe muri APR mudafite umwataka barafite ibitego. Hano muri Champions League reka mbibabwire. Udafite umwataka umeme. Narabivuze umeme. Mazembe ari umugabo bita Ben Marango yari yikoreye wenyine. Ikintu twatugarutse. Baramutwara mu misiyo. APR amaze kubona ko ibintu bikomeye bazanye Jacques. Nukuvuga iki tugendere hamwe baravuga bati ntiwajya muri Champions League udafite umwataka ukomeye baravuga bati reka turebe ni nayo mpamvu Jacques Tuyisenge yatanzweho amafaranga menshi
Yakaje izo ni garama ziyongera nyine ziyongera kubatoza izo ni garama ziyongera ariko kazungu kuvuga ngo hari ujayo hari harahantu bavugaga ngo hari havuga abagabo ntiyavuga umugabo hariho ni yavuga abantu oya havuga havuga abagabo ubyo ngo wagiye gukwindaga kure wa mugani wa ntuza ngo havuga abagabo ni bavuga umugabo umwe nuko uvuga ngo APR abajomereye bashira ntuza baravuga bati sasa iyi Champions League nibe tunayishaka reka dushaka umwataka baraperereza umwataka w'umunyarwanda ninde Jacques barahageze Jacques bita na politique yawe aha navuga ni Jacques niwe hari nk'igisubizo kibitego muri APR niwe hari igisubizo cy'umwataka kuri APR ahageze nawe agira gute imvune biranga baravunitse ajya mu bitama ya gaciro ajya gukina imipira iraho ya muhogo arivuna icyo banamuguriye kiba kiratakaye urumva kuko ngiye navuga ko Jacques yanahombye vuga ko yahombye APR kubera iki icyo APR yamuguriye icyo yamutangiye amafaranga ntaka icyo Jacques yayihaye urumva kurasa soza rero na soza ngiye gusoza reka mbasoreze nta kibazo nge sinihuta ariko nongere mbahe icyo bitaga sopo wende gasopo ni bibi sinzi iryo jambo kuntu rivuza ariko reka nongere mbabwire nitukipasi icyo bita murefu tugende mu kicuro cyacu twari kubanza icyo bita confederation tukazaza muri confederation turi aba champions league ariko nuzu uvuga uti natwe muri ari na guciye mu jambo amahirwe ahubwo yape amahirwe yape uvuze confederation nuko ya igormaya yikuyemo kuko yari kukuramo Gormaya ikajya kwa Brusadad ikayitera ibitego 8 cyangwa 10 ikava kwa Brusadad ikamanuka ikajya kwa Sfaxie cyangwa cyangwa ibyo byo no gatubize ariko kubizi nawe ntabwo tubize ari gutombora ntabwo mu nako munagure bakure ni tubize yari no kwitsinda aho yaviriye mese iyi kipe kuyo ni inde apere no apere uyu munsi ubwo barutse umunani wabitsinda apere buretse ko Gormaya yakuyemo apere ikagira morale byabije kurya 8 reka ifite ibibazo yagiye yagiye kapiteni arasigara biratego yatsinzwe nta morali bagiye indege yabanje kubasiga tugira ngo byana byana bazajyayo babanje gushaka imavi tuma batajyayo niyo bagira ukwezi bari muri Algeria bari muri camp apere Gormaya bari gutsindwa 6 oya ntabwo ariko karenzi nayo kavuga ngo nako ari gutsinda karenzi ibyo ngiye n'ibyo ngiye n'ashaka kirimo niba kurenga ibyo ngiye n'ibyo barazitsinda ibyo tubiye abatsinda Gormaya yijya mu yose na confederation habaga mu barabo reka nkwihera ubutumwa uri umuvugizi wa APR uzabunshikirize abayobozi ba APR barakumva baranyumva imana ishimwe ubwo reka mbubihere no kuvuga iki uyu munsi urimo uravuga batazi ariko nagwakaniye wimbira ngo imyiteguro ya APR ni ya champion y'igikombe cy'amahoro mu gihugu gusa ngo haye umukoro birakorohera urumvugizi wa APR ugende urebe amasezerano yabo batoza batatu uvuga ugende urebe amasezerano gisubiza amasezerano none amasezerano ni intego mu masezerano nkunganiye kuri angi bagize ntabwo umuntu yakwirukanira ibitari mu masezerano uwitwa Andy Futira uburetse ntabwo umuntu yakwirukana umutoza ku bintu bitari mu masezerano n'amakipe mato arakubwira tuzangeza ku mwanya wa 5 wa 6 n'utabishobora umutoza umuha intego ukamubwira uti uzagera mu matsinda ya Champions League cyangwa uzatwara champion ureba mu batoza bose ko hari ahantu na hamwe handitse ngo uzagera mu matsinda icyo bisobanuye APR nayo irabizi uko abakinnyi bayo bagize se reka nkubwire ubutumwa rero kasi ariko ntabwo naguciye mu ijambo reka nsoza ariko nawe uvuga wenyine uretse wowe ariko birashoboka kutase birashoboka kutagera ubu sheje zo yini mu kwa munani sheje zo yini mu kwa munani ibyo ndabyo ubivuke championat kiba isaba ibyo na champions league mu kwa munani uyu munsi rimo byanze je ntabwo byakwanga championat iba itaba urabyo mataifa yacu yasubikwa yagaruka ni mu kwa munani Champions League. Okay, reka nkubwire. Igikombe giheruka ugifite ni APR. Tureke adi. Niba ni ya Kigali ya gatandatu tuzasubira usimbize. Ariko aka tuvuga APR. Nakubwiye ngo Gormaya byaranze. Ariko se mu kwa munani nako bizanga uvuga ngo nta kibazo. Yazari mikibazo. Kuberako umutoza intego ye ni champion ni cy'amahoro. Ndimo ndatanga ubutumwa ku bayobozi ba APR. Niyo mpamvu nakubwiye ngo ukunce mu ijambo. Ntabwo ari mwanya munini uri hafi isaha. Niyo mpamvu nakubwiye ngo Karenze wamuhaye umwanya ungana Karenze yagiye kuvuga ngo umuhaye umwanya Taifa no Karenze gatanga ubuntu umwanya no wanje ari byenemera azajya mbivuga ikibazo aragira gutya arizengurutsa kuba hane we aravuga ngo hari imene habare habare n'ikizi nta kibazo wera ka mvuga twagi wamuhaye umwanya umwanya no Karenze murawumpa ariko ase ku ntego oya nagaro utanga Axel ya umpaye iki kikaza uguhaye sawa turakwemereye icyo ushaka kuvuga niki ubutumwa mpa abayobozi ba APR ikipe yishaka kujya mu matsinda ya Champions League hari ibintu byinshi ikosora
hari ibintu bibiri muri ibyo byinshi nifuza ku kipe ikosora ariko ntuzana n'icyo kandi nitakusi wowe umvugira abanyamahanga kireke ubutumwa si wombuha kuki se nakizana murana gikwiye andi ifotira bya murana niyo namamukurikiye abanyamahanga baruruhuri karenze tukwihanangirize ikibazo cy'abanyamahanga kireke n'icyo kiwe n'ikiwe umufana wa pese n'umunyarwanda ugenewe kwa pere gera kuvuga mu zamanga ariko unamuhana ijambo umugira ni inama ikibazo cy'abanyamahanga twaragifashe turakizirika turataba wenda nimba ku Rwanda rwabona sinyivuga sinyivuga ukabyara nanye nakubwiye ngo muri ijambo uvuga aperi igomba kujya mu matsinda igomba kuba yujuje ibi bikurikira kuko nakubwiye ngo Petrovic yaraje batwara Champions League y'Uburayi ntago yabishoboye kandi yahembwaga neza aba bahari adiri ahembwa nibi bivugwa aribyo 2020 uwa Simba Gomez ahembwa 14 genda umufate umubwire uti va muri Simba ndaguha 20 wahembwaga 14 Gomez ahembwa 14 ahembwa 14 arusha umushahara n'uwape arusha umushahara amurusha kure cyane sibyo genda umubwire uti vayo ndakongeza ndakugeza kuri 20 uzobukipe buretse nsoze ngiye aperi hanyuma singira hano kuyijyana none se tubyemere ko bivuze niba hembwa 20 niyo gutwara championship y'igikombe cy'amahoro cyane none se sibyo biri mu masezerano nakubwiye ngo genda uri umuvugizi wa aperi urebe ibiri mu masezerano ya Adiri nusanga harimo kujya mu matsinda intego ya aperi nukuzana Adiri tubifata ko n'ugutoza abana n'ubizi n'ugutoza abana n'ubwo ntaho ubizi buretse nyikubwire n'ugutoza abana n'ubizi buretse ahembwe 20 uko bivuga n'ugutoza abana b'abanyarwanda bakazamura urwego bagafasha ikipe y'igihugu kandi yabigezeho ikipe y'igihugu uyu munsi ku kigero cya 80% ihetswe n'ikipe ya Peri ari gese ikipe y'igihugu itari yabukinye n'ishi ba Peri niko taifa uko ubizi ari n'igihe hamagarwaga bakame no muri Kandori iyo ntabwo bavuga ngo ikintu gishya Aperi no kujya muri Kane no muri Kane 11 yabanzagamo Muhammad Mose yari wapi okay nakoroheje shima imana yari gatarase wa 5 kazungu byo na kuva ikintu cyo mu nyanze ntabwo ambwira ngo uyu munsi wadiri yageze ku ntego ba Peri fita bakinye n'ishi mu kipe y'igihugu kuva tujye muri Kane buretse nakoroheje bagatete ba Olivier Aperi ibyo byo ukaza gukora commentaires zawe utamwiba erega waretse amasozi cyo mvuga winyobya niyo mpavuge uwimbwira ngo intego se yazigezeho kuko Aperi ifite abakinnyi okay ntabwo zigezeho igihe cyose Aperi ifite abakinnyi okay ntabwo zigezeho niba Bayern Munich mu Budage Bayern ni ifite abakinnyi benshi kazu ntabwo intego yazigezeho iki byo gihugu ejo bundi mu kwa gatandatu ngiye kubivuga yazigezeho ntiyatwaye championnat niba yazaniye gutwara ibikombe byo mu gihugu Adiri ntari mu mwaka we wa nyuma ariko kare soza ubutumwa banze kubuta Adiri ntari mu mwaka we wa nyuma ejo bundi arasoza agende ni atana agenda bamwirukana bazane Gomez bamuha amafaranga Adiri yahembwaga azayemera ave muri Simba ze kuko bamuhemba make azaza ayijyana muri Champions League abatoza wabyizeza abafana ba Peru abatoza ni benshi Aperi ivuze ngo rekeneye umutoza si ngo kuzana Gomez ikindi kintu benshi barahari ikindi kintu ntacyo komeza narije kuvugana abatoza ni benshi abafite apro ni benshi ariko n'abashomeri b'abanyamburayi bicaye aha ubutumwa nguha babuze akazi ubutumwa nguha ubutumwa vuba vuba Aperi mu magambo abiri icyambere hari ibintu bibiri ntemera muri Aperi aho icyambere uwo mwemeranye ndabizi ni hirari butera oya si wowe nyine aragushyigikiye si wowe nyine kwigeza guhura mu gihe kudahera kuri stade ati sinaza kureba abarwatubyaye ngaho ngo kubera ko nta banyamahanga bagihari aha si wowe nyine n'abandi ariko ngicyo nemera iyo politike ni nanziza ntabwo akanini vi inyuma barayigerageje barayigerageje turimo turaba ariko barayica barava kuzenguruka basoza kazungu muri soza kazungu ari buri muvuga urusha kunsoza ari kazungu ni muri rumve muretse mpavuga natwe duhi ijambo ubutumwa bwanje buravuga ngo icya mbere Aperi nibishaka kujya mu matsinda nishaka umunyamabanga ukiri fresh ukiri muto ufite imbaraga harya uyu ngo ni umusaza nakubwiye oya ntabwo umusaza azasimbura undi ngo bajyane umunyamabanga ni umutima w'ikipe ntabwo ushobora gufata Sekaramba w'imyaka 70 ngo umusimbuze undi uri muri pansiyo Sekaramba se yageze 70 ari hafi yayo soma nta murumuna w'umusaza reba imyaka ye ibyo reba wowe ubireba imyaka ye
sibyo hanyuma ngo umusimbuze komona se afite imbaraga ku yes nakazi akora igeshi se ipfaraza ariko ntabwo ushobora kuvuga ngo aragiye umusimbuje undi nawe mu kigero cye ariko ngo hari imyenda ukushaka yero inde sibyo yero wakukibuga icyakabiri mu gihe itarava kuri iyi politique y'abanyarwanda ya kanyarwanda iyi izajya ishora kidende ngo nabanyuma izatwara shampiyona hano izatwara igikombe cy'amahoro ariko ikitwa matsindi zacyumva mu matangazo no mu ndirimbo no mu makuru kuri radio nkaha ntago izigera ijya mu matsinda ikoresha abakinnyi b'abanyarwanda gusa ibyo ndabikubwiye nta yindi kipe nzi iri mu matsinda ibakoresha haba mu Rwanda haba n'i Burayi no muri Afurika keretse niba ifite ikibazo cy'uko itazagera mu matsinda muri rusange ariko abanyamahanga yabakinisha imyaka myinshi kuva 95 ntabwo mbyumve neza 95 2007 bihinduka gatoya barabagarura nta kuntu ushobora gukina imyaka 17 kuva 95 kugera 2012 umbwire ku kibazo ari abanyamahanga kandi imyaka 17 uko byagenda kose ntabwo umufana wa peri wabonye mbuyu wabonye ba Max Rengo wabonye wabonye kandi batagize mu matsinda none si gutwara shampiyona ba musowe ba batwaraga shampiyona yari simple keretse niba ariko bishobora kwangara amakipe yose abishaka ntabwo abigeraho ariko hari izindi mpamvu nyinshi zishobora gutuma ikipe itagerayo ushobora gusanga byarapfiraga mu bunyamabanga ushobora gusanga byarapfiraga ikintu nemeranya aho ikintu nemeranya aho nakarenzi ariko banza twe guce mu ijambo ikintu nemeranya wavuze ngo waperi ngo nihindu ngo nizane umunyamabanga nishaka umunyamabanga icyo nacyo ndakikwakana ubushize ubwo ngo niba umunyamabanga ndacyakivuga umunyamabanga ushaje ntiyashaka ntabwo umunyamabanga ushaje ariko urwego rwo kujyana aperi mu matsinda hagomba gushakwa hari abafana ba peri bakiri bato bafite imbaraga bafite ibitekerezo bafite bazi umupira nibidukora ko tugera tukabigarukamo kandi hari abato icya kabiri politiki y'abanyarwanda ntabwo bazajya mu matsinda bayikukina nimushaka muzane Mourinho muzamara imyaka 10 mutagiye mu matsinda ubwo nibwo butumwa bwanjye nanjye nagwakaniye ntabwo minadef ya depasa amafaranga menshi atake wapi idafite intego yo kugera mu matsinda ntabwo bishoboka karenzi ari gutwara shampiyona n'amashami yari yitwaye shampiyona atwara n'icy'amahoro undi ashobora kuyirata undi bwacya akayitwara aperi shampiyona ni nka bayani munike mu budage icyo ni urucabana ni nka yuve mu butaliyani ni inyemezi ibyawe ni nka paris saint germain mu buransi ni nka kazungu na wabuye ngo aperi ni yadepasa amafaranga menshi kubera shampiyona nakubwiye ngo intego akazungu akanya akazungu akazungu akanya nawe avuge twumva nakubwiye ngo intego y'umutoza iba mu masezerano petrovic baramubwiye baturasinya amatsinda ati ndagiye atabakinnyi baramubwiye ngo uratsinya amatsinda ati ntabwo iyi kipe yajya mu matsinda ntabwo biri mu masezerano ye nzagerageza ariko ntabwo biri mu masezerano ye ko niyo mpamvu bitanabaye akakuviramo ku munota wa mbere ntasezererwe ntabwo kumbwira ngo aperi la depanse nyine kubera ko ntacyo bitwaye hagomba kuza abatoza beza bakagira urwego bazamuraho abakinnyi ariko kumbwira ngo amatsinda reba amakipe ari mu matsinda urebe abakinnyi bayo ubundi urwo rwego rupimirwa hehe uzamura abakinnyi ikipe ikina kubera kugira ngo ugere ku mutima w'ubwanjye itwara ibikombe ubu Bayern Munich yasoje Bayern Munich uyu munsi njyewe nasoje Bayern Munich izana abatoza kuza mu rwego rw'abatangiye uwumva yumvise ugotaye bambabarire Bayern Munich idapasa amafaranga menshi kugira ngo utware Bundesliga Juve idapasa amafaranga utwara Serie A none se ifite abanyamahanga bangahe Bayern urumva ko hari abadage hari amakademi akomeye ifite abanyamahanga bangahe Lewandowski ni umudage Nyaburi ni umudage wabaye igikombe cya shampiyona sane ni umudage Serge Gnabry ni umudage w'umunyagana ariko ni umudage akomoka ahandi ibyo bireka ariko akinira hariya sane ni umudage ariko w'umunyafurika ibyo ariko si ubundi bufaransa reka tugende ku bandi batari abadage barimo batari abadage komani ni umudage Juve n'ubu idatwara Champions League ku amafaranga ikoresha idepasa igira iti no gutwara Champions League ariko bakinnyi ntabwo ari Serie A ari Serie A se yahendwa ni ishinisha abataliyani gusa Cristiano ni umutaliyani wowe winyobya imyaka 17
apere kiri shaga banya mahanga kufichera mama suki kuma baza na badidia bizimani murakibi bini abanya mahanga bara simbu na nye murakibi bini murakibi bini tubishire mo noneho tubishire mo uchambuzi uchambuzi muraka tujende tape pare tape kandi tujende tuwelekana ni mpamvu ndibuka nyakwigendera Jamari Jacques Musemakweri afande mani ikomeze muhiruko ridashira aba president wa ekipe ya APR yadukoresheje press conference ndabyibuka muri Messi aratu ijambo n'ubu ritazamvamo yaratubwiye ngo tugiye gukora ikintu kidasanzwe ni ukuvuga ngo tugiye gutangiza politiki y'abana b'abanyarwanda urumva tugiye kubiha igihe tugiye kwiha imyaka itatu nibitunanira tuzahindura